Bivuze ngo rero ngewe bishoboka bajya bacomeka umuriro bakabashiriza, bakajya bashitura inzara zigataruka zikavamo, ku buryo banabamazemo niyo bamaramo n'umwaka umwe, ariko bakaza bafite akabazo kazatuma basaza, baba bafite ikibazo. Kwica umuntu nta kintu mupfa ngo mupfuye ngo uko mutumvikanye ibintu by'ubwambure. Gusambana nabo ntabwo bari agahato. Ariko njye nabashije no kugera kuri nyakwigendera, namugezeho ikariso iri ku ruhande, abo bahungu barimo amapingu, ariko afite ibisebumu. Ikariso iri hirya gutya, n'uwo batekereza ko yaba ari we wamwishe nawe yari aryamye haruguru yiwe, afite n'icupa rya Mützig. Bivuze ngo rero ngewe bishoboka bajya bacomeka umuriro bakabashiriza, bakajya bashitura inzara zigataruka zikavamo, ku buryo banabamazemo niyo bamaramo n'umwaka umwe, ariko bakaza bafite akabazo kazatuma basaza, baba bafite ikibazo. Kwica umuntu nta kintu mupfa ngo mupfuye ngo uko mutumvikanye ibintu by'ubwambure. Gusambana nabo ntabwo bari agahato. Ariko njye nabashije no kugera kuri nyakwigendera, namugezeho ikariso iri ku ruhande, abo bahungu barimo amapingu, ariko afite ibisebumu. Ikariso iri hirya gutya, n'uwo batekereza ko yaba ari we wamwishe nawe yari aryamye haruguru yiwe, afite n'icupa rya Mützig.